Reka mbere gutangira kwiga tubande dusenga Imana. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Wongeye kuduha umugisha wo kugira ngo twumve ijwi ryawe rivugana n'imitima yacu binyuze mu byanditswe byera. Uduha umwuka wawe wera uvugane n'imitima y'abantu binyuze mu ijambo ryawe. Tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen. Tunejejwe cyane no kongera kubana namwe muri uyu mwanya wo kwigana ijambo ry'Imana. Imana yongeye kuduha uburyo n'aya mahirwe izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Kandi dukomeje kunezezwa n'ibyigisho byiza Imana ikomeje kutwigisha kuri uku kuri kw'ingenzi ari nako guhatse ukundi kose Bibiliya yigisha, gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera birarikira umunyabyaha kwakira gukiranuka kwa Kristo, kugahinduka umugabane w'imico ye, akaba ariko guhinduka imico ye. Rero tunejejwe no kongera kubana n'umuvandimwe wacu nizeye Imana Inosa. Turamusuje kandi turamwakiriye. Reka tumuhe umwanya asuhuze abadukurikiye, hanyuma atubwire icyigisho tugiye kwigana. Urakoze. Ndasuhuza abadukurikiye mbifuriza amahoro y'Imana. Nzi ko mukunda ijambo ry'Imana, nzi ko mukurikira ibyigisho dutambutsa. Ubu rero muri uyu mwanya tugiye kwigana icyigisho kivuga ngo uburyo gukizwa byoroshye. Imana ishimwe cyane. Mbere yuko dutangira ngo twimbike, hari nk'uko twagiye tubabwira, wagiye unabibwira abantu mu byigisho turi gukora, mu gihe hari abantu bagize ibibazo bagiye baduhamagara, bagiye batwandikira mu buryo butandukanye, komantere abantu bagiye bagenda bandika kuri YouTube turazisoma mu byigisho. Kandi bitewe n'uko tuba turi kwigana n'abantu ijambo ry'Imana, ntabwo dushobora kubyirengagiza, turongera tukareba mu byanditswe byo ijambo ry'Imana rivuga kugira ngo kunye tubigane n'abantu. Hari ikintu ngira ngo mbanze mbwira abantu mbere yuko dutangira twinjira muri icyo cyigisho. Abantu bakunze kutumva neza, kandi icyo cya mbere twatangiriyeho, hari isomo twasomye rigaragaza uko kuri. Hari igihe umuntu aba yarize ibyigisho bya mbere, yakumva undi mucyo utanzwe agahita avuga n'amagambo urako nokoresha. Either akavuga ati ibi bintu ni ukwivuguruza, cyangwa se bati ko atari ibyo mwari mwavuze bwa mbere, abandi bakavuga bati ko atari ko twabyize mu matsindi wacu, abandi bakavuga bati atari ko twebwe pastor siko bitubwiye muri ubwo buryo. Hari ikintu abantu bagomba kubanza kumenya, iryo somo nitugiye kongera turisome, niba abantu bazajya barizirikana bakagiranya ibyanditswe n'ibindi byanditswe, bazabona yuko atari Imana atereje muri Imana ari kwivuguruza cyangwa umwigisha wavuguruje kanaka. Ahubwo ni dusoma mu migani cya kane umurongo wa 18, handitswe amagambo avuga ngo ariko inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke utambitse ugakomeza gukura ukageza ku manywa y'ihangu. Imana ishimwe cyane. Reka mbahe urugero rw'ukuntu Imana ari ryo hame ryayo mbere yuko dukomeza kugira ngo twishe cyangwa ugire ikintu uvugaho kuri ibyo nzi ko na benshi ari abakwandikiye. Murabyibuka igihe Adamu yari amaze gukora icyaha, Imana atanze amabwiriza n'itegeko yuko umugabo umutambyi w'urugo ni we wubakaga igicaniro, ni na we watambaga ibitambo byaba umuryango. Iyo nshingano ikazungurwa n'umwana we w'imfura. Ibyo bintu byamaze imyaka myinshi, ibihumbi birenga bibiri. Nyuma y'iyo myaka Imana yaje gutanga andi mabwiriza arimo n'itegeko naryo, ivuga ngo nta handi hantu hemerewe gutambirwa igitambo hatari Yerusalemu. Ntihakagire umuntu ugitambira mu rugo, nta n'umuntu wongeye kwemererwa kubaka igicaniro, ahubwo iratangaza amategeko y'uko gutamba igitambo byagombaga gukorwa n'i Yerusalemu. Abemere kuba batambyi ari abarewe by'umwihariko abo mu rubyaro rwa Aroni. Nkubaza ikibazo, Imana yari yivuguruje? Ntabwo yari yivuguruje, ahubwo tugomba gusobanukirwa neza yuko inzira y'umukiranutsi nyine ni nk'umuseke utambika. Urakoze cyane. Igakomeza gukura ikageza ku manywa y'ihangu. Ntabwo abantu rero bashaka ko umuseke ukomeza gukura. Pawulo yavuze ikintu gikomeye, aravuga ngo nkiri umwana natekerezaga nk'umwana, ariko maze gukura mba mu by'ubwana. Rero Imana igenda yigisha abantu gahoro gahoro umucyo uko bashobora kuwakira, kuko bari bamaze kuba benshi mu gihe cyabanje bari bake, ndetse no kwizera niko bari gufitwe na benshi. Kumaze gukwira muri benshi, Imana ibona yuko ibyiza ari uko noneho habaho abatambyi, maze abantu bose bakaza gufatira amabwiriza imbere y'umutambyi. Urakoze cyane. Hari ikintu uvuze kindi Pawulo yavuze, kandi yari agihuje n'amagambo yose abwiye Nikodemu. Pawulo igihe yabwiraga abantu ngo tukiri abana twibwiraga nk'abana tugakora nk'abana, ariko tumaze gukura tuva mu by'ubwana. Iryo jambo yibuke Yesu yaribwiye Nikodemu amubwira ibyo kubyara ubwa kabiri. Iyo umukristo abyara ubwa kabiri, imibereho ye ya nyuma yo kubyara ubwa kabiri itangira imeze nk'iy'umwana muto. None nizeye Imana, reka nkubaze ikibazo. Ntuzi ko umwana w'uruhinja akambakamba? Ndabizi. Iyo umuntu amaze kuba mukuru akagendesha amaguru, avuga ko gukambakamba byari icyaha? Hoya.
ahubwo ni ku mwana agiye biterwa n'igihe uko yanganaga nibyo byatumaga akambakamba. Urakoze cyane. Ahubwo ikibazo cyaba icy'umuntu mukuru ukambakamba. Ugikambakamba. Ikibazo rero kirahangaho urakivuze. Ari nabwo ugiye kutwinjiza mu kigisho. Abantu imyaka bamaze bakira ubutumwa bwiza baracyashaka gukambakamba. Yego. Baracyashaka kuramizwa mata icyo kintu Pawulo cyaranamwe muri bibikira mubabaza. Cyane. Aya magambo yandikiye Abaheburayo. Yandikiye Abaheburayo. None uratubwiye uti mu gihe abantu bo bari kuvuga bati jyewe kugira ngo mbone imbabazi z'Imana byansabye kumara ukwezi. Yego. Byansabye kurara mu gihuru. Hari n'uwo twahuye ambwira yuko yari amaze imyaka myinshi no kubigera kuri irindwi. Yarazibuze nubwo ngubwo yambwira ati ntazo nabonye sindazibona. Hari abantu ngeri yigeze no kwigana ubutumwa bwiza mu ntara yo mu burasirazuba, singa ngo mvuge uturere mu burasirazuba, umudama mu buhamya. Arambwira ati jyewe namaze imyaka irindwi nshaka imbabazi z'Imana. Ati mugenzi wanjye twazishakanye we yarasaze. Ati kubera guhangayikishwa n'ibyo bintu kwambwira niko bimeze. Ati none nanjye umugabo wanjye kubera akazi ko umugore twari inshuti atasigaye ambora ngiye gusenga kamwe ngo kandi nanjye nzasara nka kanaka. None wowe uri kutubwira icyigisho cy'uyu munsi uburyo gukizwa byoroshye. Yego. Urashaka guhumuriza uwo mudamu ko bitamusaba gusara cyangwa ko bitamusaba kukumara iyo myaka yose? Yego. Bibiliya ibivugaho iki? Ndagira ngo muri iki cyigisho nubwo hari amagambo Yesu yavuze ariko ntabwo ariyo ndi buze guheraho, tugiye guhera mu bitabo by'abahanuzi. Yego. Nubundi mu bahanuzi ni Yesu wabivuze abikoresha akanwa k'abahanuzi. Yego. Turebe mu gitabo cy'umuhanuzi Mika. Mu gitabo cy'umuhanuzi Mika igice cya karindwi. Ubwo turi kureba imico y'Imana. Yego. Kuko twabonye neza yuko mu byigisho turi kwiga tugomba kubanza twebwe ibyigisho byacu bihengamiye ku rukundo rw'Imana. Cyane. Uzabyumva se ajye byumvira mu rukundo rwande rw'Imana. Kuko Imana ni umubyeyi. Kandi Imana ni iki? Ni urukundo. Mika igice cya karindwi, somera umurongo wa 18. Igitabo cy'umuhanuzi Mika igice cya karindwi umurongo wa 18 handitswe ngo ni iyihe Mana ihwanye nawe ibabarira gukiranirwa ikirengagiza icumuro cy'abasigaye b'umwandu wayo. Ntihorana uburakari bwayo iteka kuko yishimira kugira imbabazi. Ikintu gishimisha Imana ni iki tubonye hano? Ni ukubabarira, kugira imbabazi. Ubwo se Imana iyo umuntu avuze ngo maze imyaka itanu, irindwi, icumi narabuze imbabazi, ubwo ni Imana yishimira kubabarira? Oya, ibyo byo biravuguruzanya ahubwo ibyo. Ubwo ahubwo yaba ari Imana itababarira? Oya. Inezezwa n'uko umuntu akomeza kugoka. Cyane rwose. Kandi imbabazi Imana izifite iruhande rwayo kuko Imana ni umunyembabazi. Ayo magambo Imana yayabwiye Mose mu kuva igice cya 34 ko ari Imana y'ibambe n'imbabazi itinda kurakara ifite kugira neza kwinshi, ibabarira ibicumuro n'ibyaha. Ubwo rero gusobanukirwa Imana gutyo nibyo, kuko twabonye mu byigisho byabanje kugira ubumenyi ku Mana nibwo bugingo buhoraho. Yesu yaranditse yaravuze muri Yohana ngo 14 ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenye. Umuntu utazi Imana si uko Imana itifuza kumuha ubugingo. Niyo imumuhaye ntabyizere ko ntiyabimenye. Akeneye kugira ubumenyi kugira ngo bimugirire umumaro. Reka dukomeze turi andi magambo muri Zaburi ya 30. Zaburi ya 30. Yego. Umurongo wa 5 n'uwa 6. Reka dusome. Zaburi ya 30 umurongo wa 5 6 handitswe ngo muririmbire Uwiteka ishimwe mwabakunzi bemwe, mushime izina rye ryera. Kubera iki? Kuko uburakari bwe ari ubw'akanya gato ariko urukundo rwe ruzana ubugingo. No, ku Mana n'uburakari ngo nubw'igihe kingana iki? Nubw'akanya gato. Imana ishimwe cyane. Kandi uburakari nabwo kuko Bibiliya irabivuga, Imana ibirakariye icyaha n'ibirakariye umunyabyaha. Ibirakariye icyaha. Ntabwo Imana ibirakariye umunyabyaha. Buriya dusubire muri ya magambo twari twasomye ariyo twahereyeho muri Mika igice cya karindwi. Tukabwira uburakari Imana igirira icyaha, tuvuga yuko ritwibiriye ibijisho n'ibindi k'abantu babyiye. Ntabwo Imana irakarira umuntu, irakarira icyaha. Kuko Imana ni urukundo. Ikintu Imana yanga ni kimwe. Yego. Urukundo rw'Imana rwanga ikintu kimwe, rwanga icyaha. Kuko hari ikintu tubwiye ngo tugomba gutekereza Imana nk'umubyeyi. Yego. Ababyeyi bafite abana. Iyo umwana yikubise hasi agakomereka. Ubabazwa n'uko ubabazwa n'umwana wawe cyangwa ubabazwa n'uko umwana yakomeretse? Ubabazwa n'ikimubayeho. N'ikimubayeho vuba. Yego. Yego. Kuko wifuzaga ko yaba ari muzima. None ibimubayeho bigize gute? Birakubabaje. Ntabwo ari umwana uba akubabaje. Kuko akubaje niwe warakarira.
hari nubundi buryo babyeyi turabizi ushobora no kubuza umwana uti wa mwana we ntuze kwiyanduza ukaza ugasanga yiyanduje icyo ukora ni iki umuhindurira umwenda yari yambaye ukamwambika undi ariko ntabwo uburakari ufite ari ubwo umwana urakari ikibi kigize gute kimuriho uburakari bw'Imana Imana ibufitiye icyaha yego ntabwo ibufitiye umuntu niyo mpamvu ishaka ko twitandukanye n'icyaha urukundo rwawe rukatuguma icyo kintu uvuze wibuke yuko n'igihe Imana yatangaga Yesu bayoboga muri Yesaya 53 kubera ko uburakari bw'Imana bufitiye icyaha kandi Yesu ari we agomba kwikorera ibyaha byacu igihe mutangaga yikoreye ibyaha byacu bwa burakari Imana irakarira icyaha ibyo twakoze ibushyira kuri Yesu niko Yesaya 53 bavuga cyane icyagiye kuri Yesu n'ibyaha byacu naho umuntu we niyo mpamvu y'umuntu yitandukanyije n'icyaha imibereho n'imico ye yomatana n'Imana ikizutandukanya n'Imana ni kimwe gusa n'icyaha ubwo turacyareba rwa rukundo rw'Imana hari igihe abantu bashobora gutekereza ariko siko basubiye mu bintu mu bya mbere byarangiye impamvu tubisubiyemo no kugira ngo icyigisho kize kumvikana so amagambo aboneka muri Zaburi 103 umurongo wa 8 kugera wa 10 Zaburi 103 wari utubwiye ngo tujye muri Mika ariko reka tube dusome iyo Zaburi yego handitswe ngo Zaburi 103 umurongo wa 8 kugeza kwa 10 handitswe ngo Uwiteka n'umunyebambe n'umunyambabazi atinda kurakara afite kugira neza kwinshi ntakomeza kurwana iteka ntagumane mujinyi iminsi yose icumi ntiyatugiriye ibihwanye n'ibyaha byacu ntiyatwituye ibihwanye no gukiranirwa kwacu ariko se bamugani yibona avuga ngo amaze ukwezi arara mu gasozi ugashatse kuvuga yuko uko korara mu gasozi ari ikiru cy'ibyaha yakoze ubwo se Yesu yaba yaratangiye iki buriya hari ikintu abantu bagomba kumenya icyambere nuko umwana w'intama Yesu yitwa umwana w'intama watambwe uhereye ryari kuremwa ku isi reka ubwo tumaze kubona n'aya magambo muri Bibiliya dushaze twakwifashisha n'umwuka w'ubuhanuzi waturebera amagambo aboneka muri Bible Commentary igitabo cya mbere page 1084 tukayasoma reka dusome ayo magambo yanditse muri Bible Commentary volume ya mbere page 1084 anaboneka mu kinyamakuru cy'urwutso nteguza cyo ku itariki 12 z'ukwezi kwa gatatu 1991 yego aravuga ngo icyaha kikimara kubaho hahise haboneka umukiza yego Kristo yari azi ko yagombaga kubabazwa nyamara yemeye kuba incungu y'umuntu Adamu akimara gukora icyaha umwana w'Imana yahise yitanga ubwe nk'umwishingizi ku kiremwa muntu afite imbaraga zisumbuye zo kuvanaho gucirwaho iteka kwatangarijwe umuntu wacumuye nk'uko byari bimeze igihe yapfiraga ku musaraba w'i Karuvari ubwo rero tubonye ko umuntu akimara gukora icyaha umwana w'Imana yahise azi uwo mwanya ndetse ahitamira nk'uwarangije kwitamba hehe ku musaraba w'i Karuvari bivuze ngo Adamu ntacyo aravuga yego Kristo yahise agaragaraho ngaho kugira ngo Adamu ibyo bintu uvuze biraremereye biravuze ngo Adamu agikora icyaha umucunguzi yahise aboneka yahise aboneka Adamu nta kintu aravuga kuko ubushize twarabibonye amagambo aratubwiye muri cya kicyo duheruka igihe umwana w'ikirara yahindukiraga isa kimubona iruka 15 aravuze ngo akibona aramubabarira umwana nta kintu aravuga aramubabarira ibyo bintu urwo rukundo nirwo tugomba gutekereza cyane kuko Imana ni urukundo igihe cyose ibyo utekereza bitanyuze muri kamere y'Imana y'urukundo ntabwo ari Imana yo mu ijuru uri kuvuga ahubwo ni Imana yo mu isi ari itegeka isi n'ikirere ariyo Satani kuko ntutagira urukundo ibyo bintu uvuze ubwo butumwa bwigishijwe mu 1948 urabona hari ukuntu abantu bashaka kwihana babitewe n'uko Imana ngo izarimbura umuntu kavuga turase ibintu yana ko nzajya mu kiriza gatolika irabikabye vuga ko uwo murongo utazanazima uretse ko atari ukuri kwa bibiri ko muri Maraki harabihakana harabihakana kuko nyebyaba bazashya bagashiraho rero ubwo bwoba hari ukuntu abantu wagonere na John zabyigisha baravuze ngo iyo umuntu ashatse kwihana no kwiyegurira Imana abitewe n'ubwo bwo kurimbuka icyo gitekerezo kiba gikomotse ku narige cyane nawe yari gikomotse mu rukundo rw'Imana aba yikunze ahubwo bonye gusoma amagambo uvuze nimo mu mise nyibuka baravuga ngo Kristo n'igitambo cye biranejeje cyane ku buryo ibyo birishye umutima w'umunyabyaha cyane nta muntu ushobora kwihana kose kudakomotse ku rukundo rw'Imana ko umuntu uri gutinya urupfu igihe cyose agize amahirwe akabona amahoro mu gihe runaka bya bintu byose bihita bivaho akabisubiramo cyane icyo kintu tubwiye ni ukuri none se umaze kutugaragariza iby'abahanuzi bavuze yego ibi bintu Yesu nani ko yishaka kwihana
cyane. Yesu nawe niko yigishije kwihana. Mu byukuri inama y'agakiza iroroshye. Uburyo bw'Imana buroroshye. Ariko abantu bitekereje mu mbaraga zabo n'ubwenge bwabo biba bikomeye uko si ibyabo n'iby'Imana. None hari ikinanira Uwiteka. Ku Mana ibintu byose bigize gute? Birashoboka. Matayo 11 umurongo wa 28. Tutarasoma iri somo. Ubundi umunyabyaha agize gute? Araremerewe. Ubundi umunyabyaha yikoreye umutwaro. Yikoreye umutwaro umuremereye. None amagambo arangaha avuga ngo iki? Dusomere Matayo 11 umurongo wa 28 kugera 30. Handitswe ngo aya magambo ni Yesu yavuze. Mwese abarushye n'abaremerewe nimuze mu nsange ndabaruhura. Yego. Mwemere ko abagaragu banjye munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Yego. Kuko kunywera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Uri cyakigisho ntabwo izina waryihaye ntabwo ari ryawe. Ni Yesu wabivuze gukizwa ntabwo cyane. Inama y'agakiza iroroshye cyane. Kugira ngo kandi ibintu byumvikane tumaze kubisoma muri Bibiliya. Yego. Reka dushake aya magambo mu gitabo cyitwa Faith and Works. Kwizera n'imirimo. Yego. Maze ayo magambo nayo tuyasome, maze abantu bumve neza umugambi Imana ifite. Ni ibintu by'Imana bikomeye cyane, ibintu by'Imana byoroshye. Yego. Kuko ibyo abantu babona ko bidashoboka ku Mana ibyo bintu bigize gute? Birashoboka. Ubwo rero niturebera mu jisho ry'Imana, ibyo bintu ntabwo bizadukomerera, ahubwo tuzabibona nk'uko Imana ibivuga. Yego. Dusomere ayo magambo. Ayo magambo yadusomere muri Faith and Works kuri page ya 67 na 65. Kwizera n'imirimo page 64 na 65. Ere gutari wasomaye magambo niyo nzima. Buriya abantu benshi ntabwo bazi umwuka w'ubuhanuzi, ariko nabo bagomba kuwumenya. Yego. Umwuka w'ubuhanuzi asobanura Bibiliya, ahamya Bibiliya. Ahamya Bibiliya. Amagambo tumvise neza akayakugaragariza mu buryo bwumvikana. Yego. Ntabwo aya magambo tuba dusoma muri ibi bitabo ari amagambo tuba twahimbye cyangwa yazanywe n'ubwenge bw'umuntu ngo amere nkaje kuvuguruza Bibiliya. Ahubwo abaje guhamya ibyo tumaze kuvuga muri Bibiliya ko ari ukuri. Yego. Mu buryo bwose bwumvikana. Dusomere amagambo. Ni kimwe tugiye gusubiramo amagambo Yesu, ayo magambo Yesu yavuze umaze gusoma. Yego. Reka tuyasome. Tugiye gusoma nk'uko abivuze muvandimwe nizeye Imana, Faith and Works page 64 na 65. Abakoresha icyongereza barareba ahantu hari agatitire kavuga ngo The Simplicity of Being Saved. Yego. Uburyo gukizwa byoroshye. Uburyo gukizwa byoroshye. Yego. Handitswe ngo uwishingikiriza ku gukiranuka kwa Kristo ntabwo akeneye gutegereza akanya na gato ngo ibyaha bye bibashe guhanagurwa. Ntabwo akeneye gutegereza. Ntakeneye gutegereza akanya na gato. Erega utarakomeza, reka tugaruke no muri Bibiliya. Mbese abadukurikiye baba barumvise tubasomera amagambo mu byanditswe byera, igihe umufarisayo n'umukoresha w'ikoro bajyaga gusenga. Yego, twarayasomye. Luka 18. None se umufarisayo yabigenje ate? Yaravuze ngo Mana mbabarira kuko ndi umunyabyaha. Uwo ni umukoresha w'iki? Umukoresha w'ikoro. Yaravuze ati Mana mbabarira kuko ndi iki? Ndi umunyabyaha. Yatashye atsindishirijwe. Yesu ubwe yarabivuze ngo yatashye atsindishirijwe. Kandi gutsindishizwa ni iki? Ni ukubabarirwa. Yatashye ababariwe. Umutwaro wagize gute? Wari umuvuye. Wari umuvuyeho. Mu yandi magambo mwakoresha izindi mvugo nazo zemeye n'ibyanditswe byera, yatashye ageze hehe? Ku musaraba. Nibyo. Yatashye ageze ku musaraba. Kandi Yesu yaravuze ngo uyu munsi niwumva ijwi ryawe ntugire gute? Ntiwinangire. Mu yandi magambo ushobora no kugera ku musaraba wicaye aha twicaye. Yego. Ukihanira aho ngaho, ukababarirwa aho ngaho. Ahubwo hari ijambo uvuze ritari mu busobanuro bw'icyo abantu bavuga. Niba ijambo ry'Imana kuri tubwiye uvuga ngo uyu munsi niwinangire. Yego. Gutinda kubabarirwa k'umuntu kwakomoka ku kwinangira kwe. Yego. Igihe amaze yarinangiye, ubwo nicyo gihe bizafata. Hari n'ikintu gitangaje muri Imana yo, igihe cyose umunyabyaha agaragaje ko arambiye icyaha iba yanamubabariye. Ahubwo kwizera, iyo utizeye ntacyo bikumarira. Yego. Ukomeza kubaho mu bwoba, kandi bwa bwoba, ubwoba buzana iki? Igihano. Yego. Ubwo ntabwo ushobora kunesha icyaha ukiri mu bwoba. Ntabwo bibaho. Icyo Imana ishaka rero nuko wowe ubanza ukamenya neza ko ibyo Imana yavuze ntibeshye. Yego. Imana yiteguye kubabarira. Niwo mugambi, nicyo kinezeza twabisomye. Inezezwa no kugira gute? No kugira imbabazi. No kugira imbabazi. None utanezezwa no kugira imbabazi ninde? Satani. Umuntu umaze imyaka 5 n'7 atarabona imbabazi, ubwo yagiye kuzishakiraho ninde? Yagiye kuzishakira kuri Satani. Ariko Imana ni umunyembabazi, yarebye icyifuzo kigira gute? Icyifuzo kiri mu mutima we. Irangije igira gute? Iramusubiza. Kandi yamusubirishije ijambo ryayo irivuga ngo niwatura ibyaha byawe.
Si mu rwambere rwa Yohana? Yego. Ishi cya 19. Ariko nitwaturi ibyaha bya. Nitwaturi ibyaha bya. Niyo kwizerwa kandi cyano kirakutubabarira. Nuko twiza gukira. Niba yaratuye ibyaha bye, nizere imbabazi z'Imana. Inama y'agakiza iroroshye. Komeza amagambo muri Face and Works. Aya magambo akomeza avuga ngo ntabwo akeneye gutegereza kwihana by'ukuri mbere yuko yishingikiriza ku gukiranuka kwa Kristo. Ntabwo dusobanukirwa n'ingingo y'agakiza. N'ingingo yoroshye cyane nka ABC, nka ABC. Yego. N'ingingo yoroshye cyane nk'iki. Nibyanditswe bivuze. N'abana batoye, akana gatoye kabwiye ngo A, kabwiye ngo A, kabwiye ngo B, B, C, C. Hari kwasirimo. Hari formula irimo. ABC. Nimwe kwabwira umwana uvuga ngo umwana uvuga ngo abana, akavuga ngo abana. Niko inama y'agakiza. Ibyo bintu uri kuvuga ati nibyo dusomye mu byanditswe. Cyane. Ntabwo ari ibyo uhimbye. Ni ingingo yoroshye cyane nka A, nka ABC. Ikintu Satani yakoze ni ukubabwira ko Imana ibeshya. Imana avuga ngo ibintu biroroshye. Satani akavuga ngo birakomeye. None nta muntu ubasha kugera ku gukiranuka kwa Kristo atariringiye amagambo y'Imana ko ari ukuri. Kuko iyo umuntu avuze ko Imana atari inyakuri, ahakana ibyo Imana ivuga akemera ko ibyo Satani avuga ari iki, ari ukuri. Ubwo rero umuntu uvuga yuko azamara igihe kirekire kugira ngo ababarirwe ari ku ruhande rwa Kristo cyangwa ku ruhande rwa Satani? Ari ku ruhande rwa Satani. Kuko Imana yavuze ngo jye nishimira kubabarirwa. Ikintu cyonyine cyatuma utababarirwa ni ukutihannye nta kindi. Kuko ababarirwa uwihannye na none abantu, icyo kintu tugisubiremo muri ya magambo twatangije, hari igihe abantu bavuga ngo iyo turi kwigisha buriya ngo tuba turi koroshya ngo inzira y'agakiza. Ahubwo inzira iroroshye. Inzira iroroshye. Niba hari uyigisha ahubwo ayikomeza. Ayikomeza. Amenye neza ko iryo yobokamana buriya. Wenda mu byigisho bikurikira tuzabisobanurira abantu kugira ngo abantu babisobanukirwe. Abari kwigishiriza muri iyo sezerano niyo nzira. Mu isezerano rya kera. Kandi tugomba kwigishiriza muri iyo. Mu isezerano rishya. Cyane. Kandi abantu wenda nk'uko bivuze tuzabyigana. Yego. Isezerano rya kera n'irishya si ikibazo cy'imyaka. Byabanje ikigingo, ibingo byakurikiyeho ngo nyuma y'umusaraba. Oya, tuzabibona. Reka turangize aya magambo. Yego. Ni ingingo yoroshye nka ABC. Ariko ibyo bintu ntitubyumva. Si impamvu tutabyumva ni ukubera iki? Ni uko tutizera. Kandi nta muntu n'umwe uzinjira mu bwami bw'Imana adafite kwizera. Kubera iki? Dutsindishizwa n'ubuntu kubw'iki? Kubwo kwizera. Hari amagambo yanditswe mu gitabo cy'Itorero ubulimi ya mbere. Bari gusobanura isomo ryo mu byahishu igice cya gatatu bavuga ngo dore mpagaze ku rugendo akomanga. Baranditse ngo Yesu uhagaze ku rujya akomanga. Ngo ariko abantu benshi barunze ibishingwe byinshi imbere y'inzugi z'imitima yabo. Ngo niyo mpamvu badakingurira Kristo ngo byemere. Kare wibuka ibishingwe babisobanura. Bavuze ko ari inyigisho z'ibinyoma abantu barizeye. Yesu yakomanga gukingura bikanga. Erega buriya numara gusoma aya magambo turaza gukomeza kubibona ko harimo n'abantu baba baranatangiye n'inzira neza, ariko kubera ibintu by'ibinyoma bigenda byiyongera bigasoza urugendo rumeze nk'urubananiye. Nubwo Imana ari umubyeyi, harimo abazakizwa mu buryo bugoranye. Ntabwo ari ikibazo cy'Imana, ni ikibazo cyabo cy'ibyo bubatse. Turangize aya magambo. Bahise bakomeza bavuga ngo none ni gute umunyabyaha yihana? Mbese ni ikintu umunyabyaha ubwe yiha? Oya. Buhagaza. Subiramo ayo magambo abaduteze amatwi babyumve. Ni gute umuntu yihana? Mbese kwihana ni ibintu ubwe yiha? Igisubizo batanze baravuze ngo oya. Ntabwo umunyabyaha yiha kwihana. Bityo rero n'umuntu uri bubishake ye kubyishakamo. Yego. Ye gutekereza ibintu biri muri we. Kubera ko ntabwo biri mu muntu upfa kubigenza gute. Kwitunganyiriza inzira. Ubwo rero niba ari ibintu uri kwishakamo. Nibyo uzabona wishatsemo. Bizaba ari iby'umutima wa kamere, kandi umutima wa kamere ni iki? Ni umwanzi w'Imana. Ayo magambo avuze bagiye no kuyatubwira. Yego. Igisubizo duhaye batubwiye ko umuntu muri we ntabwo ashobora kwiha kwihana. Yego. Oya. Kubera ko umutima wa kamere ni umwanzi w'Imana. None ni gute umutima wa kamere ushobora kwikangura ubwawo ukigeza ku kwihana mu gihe nta mbaraga wifitemo zo gukora ibyo? Mbese ubwo umwanzi yakwijyana ku wo yanga? Ahubwo ahunga uwo agize gute? Uwo yanga. Ubwo rero nta muntu kwihana ntabwo ari iby'umuntu, ntabwo ari ibintu yishyiramo ngo afate umwanzi ngo ngiye kwishyiramo kwihana. Oya. Ngo ngiye kumara ngo ukwezi nifungiranye nsenga ngo nzasohokamo nihane. Iyo ni inyigisho y'ikinyoma kandi ni inyigisho ya Satani. Wewe mbere yo gukomeza aya magambo hari ikintu njye nkimara kwihana
niringiye ibyanditswe byera gusa nkuko nabyiringiye kuva ku munsi nihaniye yo kugera uyu munsi ariko hari ikintu kigeze kuba umuntu umwe twari tuziranye cyane ndetse n'uyu munsi tuziranye twaganiye kuri iyo ngingo nari mfite igitabo kitwa kugana Yesu niringiye amagambo yanditse muri icyo gitabo noneho numva ari kuvuga iby'imbabazi ko yabuze imbabazi ngenda mubwira ntariko gihe kibazo cy'imbabazi ntacyo mfite gihe numva narababariwe kandi si ibyo niyumva muntu arabisomye nasomye mu kugana Yesu niringiye imbabazi z'Imana kandi no muri bibiliya niko havuga yiko Paul yabwiye abantu ngo ari kumwiyumvamo kumwa uzi ukuntu yambwiye yakoresheje imvugo ikoreshwa n'abubu atugura hazi ati njyewe nza abantu bamaze igihe kirekire barabuze imbabazi none wowe uyu mwanya uwo mwanya ubonye imbabazi ajya kureba mugenzi we avuga ati waruzi n'ibindi runaka ngo yabonye imbabazi ati byo uri kuvuga ntabyo uzi twe tumaze imyaka twarazibuze twazengurutse igihugu tuzishaka twarazibuze ugasa zibonye ati ariko turaza kubona nkuko wabitubwiye ubushize wabivuzeho turaza no kwisomera abantu hari abantu banyuze muri izo nzira Imana irababari cyane ntabwo dushaka kubabwira yuko umuntu Imana itamubabariye Imana ishimira kugira imbabazi ariko turaza kureba ngo abababariye binyuze muri izo nzira biba byarabagendekeye gute yego ingira bwo kimwe kwitubwiraho uraza no kuduha ibihamya cyane ko si umugambi w'Imana ko ibyo bintu bijya kukuremerera kuko ntabwo ari wowe ukora ni Yesu ukora yego muri wowe ni Yesu ukorera muri wowe agakora ibihuje n'ubushake bwe yego rero wikoresha imbaraga zawe kuko imbaraga zawe ntacyo zakora mu nama y'agakiza akoze cyane reka dusoza turangize aya magambo bari bakutubwira uburyo umutima wa kamera utifitemo imbaraga zo kwihana yego niki bahise bakomeza bavuga ngo niki kigeze umuntu gukwihana igisubizo bahise batangira bavuze ngo ni Yesu Kristo cyane rwose ni gute ageza umuntu gukwihana hari inzira igihumbi ashobora kubikoramo bahita bakomeza bagiye kuzisobanura Imana yo mu ijuru ihora ikabakaba ku mitima y'abantu igihe cyose irarika ritangirwa mu ijambo ry'Imana kandi ntabwo ariho honyine ahubwo iryo rarika rinatangwa n'abantu bose bizera Yesu Kristo kandi bakamuhishurira abandi binyuze mu mico yabo cyane Imana ishimwe cyane bivuze ngo ari ijambo rirarika abantu ari imico y'abantu bahindutse cyane ari imico yabo irarika abantu yego n'ubu ngubu Imana iri kudukoresha ngo turarike abantu yego maze bayisange bababari kandi icyo kintu nacyo buriya hari uburyo tugomba no kugorora imvugo kugira ngo abantu b'Imana bayumve neza yego ntabwo tuba turi kwigisha abantu ngo gusanga Imana hari urugendo bazakora ahubwo gusanga Imana bingana no kuyizera yego aya magambo twarayabonye mu gitabo cyitwa ngo iki cy'umugenzi mu gitabo cy'umugenzi gusanga Imana bingana no kuyizera igihe cyose wizeye Imana ubusanze Imana kandi kwizera Imana bishingira ku magambo ari hehe mu byanditswe byera twanabonye neza yuko ni iki kibwira umuntu yuko yababariwe nuko yiringira ijambo ry'Imana amasezerano ni mu ijambo ry'Imana ariko twasomye cyane ko Imana ntibeshye yego ye ya magambo arurangira kuyasoma ya magambo naje kuyasoma ariko iyo ngingo tubwiye hari ikindi kibazo gitakiza kandi koko wakivuzeho ubushize gikwiriye kumvikana neza n'icyo nari nkubwiye ho mukanya twihebesha abantu wenda babonye imbabazi mu buryo runaka butarwo turi kwigisha ubu tubabwire kuko hari ikintu nuhita bavuga bahita babwira ngo subira gushaka imbabazi z'Imana ngo ibintu ngo wizeye byari ibinyuma ngo ubwo niho babariwe umuntu ugasanga ngo turwishe Imana muri kamera y'urukundo yego ariko dushobora gukoresha bene izo mvugo uwo muntu waciye muri izo nzira ubwo yihebe ko Imana itamubabariye buriya hari amagambo ajya akoreshwa n'abigisha rimwe na rimwe bakayakoresha iyo batayasobanuye rero nayo yanditse amagambo akomeye cyane aboneka mu gitabo cyitwa ubutumwa bwatonjwe volume ya gatatu avuga ngo hakenewe imvugo isobanutse kugutsindishizwa n'ubuntu kubwo kwizera imvugo isobanutse iyo rero umuntu avuze nk'urugero nk'ibyo yaruvuze ariko reka nkoreshe n'urundi rugero ku mbijyanire hamwe umuntu arimo yigisha nk'abantu agahita ababwira ngo mugomba kujya gushaka imbabazi yego imbabazi z'Imana ntabwo tujya kuzishaka ziri iruhande rwacu ahubwo mugomba kwihanira imbere y'Imana kuko mwamenye ukuri ku ijambo ry'Imana mukabarirwaho mwicaye maze mugatera intambwe zikwiriye abagize gute abihana icyo kintu uvuze imvugo ubwayo ni ukuri ariko
uburyo ishyirwa mu bikorwa kw'imuna bwe mungu najye gushaka imbabazi z'Imana mu byukuri umunyabyaha agomba gushaka imbabazi z'Imana bibiri irabivuga umunyabyaha agomba kwifuza Imana umunyabyaha agomba gushaka kubabarirwa ariko ikibazo ngiki ahita amubwira yuko hari icyumba runaka cyangwa umusozi cyangwa ibintu ari bukore nk'umuntu gushaka imbabazi z'Imana zataka ahantu runaka cyangwa ari kuzicukura ahantu hari ikintu Yesu yavuze kuri iyo ngingo ku muntu ushaka kubwira umuntu ngo genda uje gushaka icyumba ahantu ibunaka Matayo 24 dusomere ku murongo wa 23 ndetse kugira no ku murongo wa 26 reka dusome iryo somo umuvandimwe atubwiye Matayo 24 murongo wa 23 kugeza ku 26 batwumva turi gusubiza ikibazo cy'abantu bibaza ngo mbese ubwo umuntu akubwiye ngo uje gushakira mu cyumba ibunaka mu butayi ibunaka mu ishyamba ibunaka uzahava ubonye imbabazi ubwo mu yandi magambo kuko kuvuga ngo wabonye imbabazi uzahava ubonye Yesu kuko Yesu niwe imbabazi niwe nyiri imbabazi ubwo no kubwira umuntu ngo uzahava ubonye Yesu Matayo 24 murongo 23 kugera 26 handitswe ngo icyo gihe umuntu nababwira ati dore Kristo ari hano nundi ati ari hano ntimuzabyemere 24 kuko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka 25 dore mbibabwiye bitari bya murongo 26 nuko nibabwira bati dorari mu butayu ntimuzageyo harimo abantu bajya mu butayu bagiye gushakayo Yesu bagiye gushakayo Yesu ntimuzagire gute ntimuzageye cyangwa bati dorari mu kirambi ntimuzabyeme mu kirambi ubwo nihe ni mu cyumba ni mu cyumba ariko kandi ibyo uvuze byo mu kirambi no mu cyumba hari abantu bahari binazwi si ibanga cyangwa abantu ngo babyongorerane bavuga ngo n'umuntu yambwira ko ashaka kwihana nkaho umuntu dufata urugero wigeze no kukitubwiraho iyo umuntu yizeye imbabazi z'Imana ahita ahinduka umuvuga butumwa umuntu yakubwira ko ntaremere n'umutwaro w'icyaha niko mu Kristo yagenjereje bagenzi be ukabarangira ibyiringiro nawe waboneye muri Kristo abandi bo kugira ngo babikore batyo batabwira umuntu ngo kwa kanaka ngo hari icyumba ngo hari abantu babyita ngo nababyaza bamwe bakavuga ngo ne muntu ngo wakubyaza ngo ubutumwa bwiza cyangwa watuma abone imbabazi vuba ngo watuma babarirwa vuba ku buryo we nubwo babariwe ntaga ashobora guhamya icyo Kristo yamukoreye ngo n'abandi bizere imbabazi z'Imana ahubwo ngo hari abantu baragenwe batuma umuntu abona imbabazi vuba batuma umuntu abyara ubwa kabiri vuba abo ni abahanuzi b'ibinyoma ni ibikoresho bya Satani niko bibiri kubera ko umurimo wo kwemeza umunyabyaha ukorwa na mwuka wera umwuka w'Imana ubwo rero uwo muntu ni ikigirwamana yishyize mu mwanya w'Imana uwo muntu ni igikoresho cya Satani kandi turarikira abatwumva niba hari abantu biringiye ibyo bintu biringiye abahanuzi b'ibinyoma kubera yuko Kristo abonekera mu ijambo ry'Imana umuntu wese ushaka Kristo amusanga muri iri jambo inama y'agakiza iroroshye cyane ku buryo umuntu wese ushaka ubugingo buhoraho ubundi bwo bugingo buhoraho ko bakumenya kwiringira abantu bitandukanye no kwiringira Imana nta mubyaza Imana yigeze ikiraho haba muri Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi umuntu Imana yahaye misiyo n'umwe ni misiyo yo kubwiriza ubutumwa bwiza iyo niyo misiyo y'abantu no kubagaragariza Kristo mu ijambo rye ba bantu bakamusanga umuntu wese ku giti cye kandi kumusanga bingana no kumwizera bamara kumwizera akababarira yamara kubabarira bakabakira ubugingo buhoraho bakaba bana bavukiye mu rugo rw'Imana bagiye kwigishwa imico y'Imana bagiye gukura ubwo rero umuntu uvuga yuko ari kubyaza abantu kugeza ubwo ababyaje imbabazi uwo muntu aba yigeranyije n'Imana none hari imvugo nifuza kudufashaho hari imvugo ziba ari za Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi zikoreshwa mujye gushaka Imana gushaka imbabazi kurabuka umusaraba kumva ijwi ry'Imana izo ntabwo ari imvugo z'ibinyoma niza Bibiliya gushaka Imana kurabuka umusaraba kumva ijwi ry'Imana ivuga n'umuntu bigenda bite ntabwo turi buhakane ko Bibiliya bivuga kubera ko ayo magambo yose aba akeneye ubusobanuro bwimbitse hari principe imwe iba muri Bibiliya abantu bagomba kumenya iyo principe tugiye kureba muri Nehemiya igice cya 8 umurongo wa 8 kugira ngo duheraho ngaho Nehemiya igice cya 8 umurongo wa 8 kuko amagambo abakwiye gusobanurwa Imana yarikishije ijambo rye ariko yemera ko hatangwa iki ubusobanuro kandi ubusobanuro bunyuze mu ijambo ry'Imana Nehemiya igice cya 8 umurongo wa 8 wahageze yego igitabo cya Nehemiya igice cya 8 umurongo wa 8 handitswe ngo basoma mu gitabo amategeko y'Imana gusoma kumvikana abantu bagomba gusoma kumvikana yego kutari mu rujijo byumvikana neza yego
kuburyo ahari akitso abakitso ahari akabagwa akabakabago ahari agatangaro akagatangaro akadomo akadomo akabazo akabazo yego basoma mu gitabo cy'amategeko y'Imana gusoma kumvikana barasobanura kugira ngo abantu bamenye ibyasomwaga niyo mpamvu buri jambo ryose aho kugira ngo umuntu asigarane urujijo uvuze gusa ngo nuko ryanditswe muri Bibiliya Imana yemera ko buri jambo ryose ritangirwa igisobanuro kandi biri risobanura ubwayo ubwaza kutugira ngo basemaga nk'itegeko bavuga ngo ntukice yego ariko kabwira abantu ngo iyi Imana ivuze ngo ntukice ibivuze ibivuze bagahita bavuga nka Yesu bati nurakarira na mugenzi wawe cyane ubwo nibwo buryo Imana ishaka ko twumva ibyo bintu urugero rero iyo umuntu abwiye umuntu ngo kujya gushaka Imana yego gushaka Imana ni iki yego reba amagambo aboneka mu Befeso Abefeso ico cya gatanu dusomera umurongo wa 10 handitswe ngo mushakashake uko mwamenya iby'umwami ashima kumenya iby'Imana ishima umuntu abimenyera mu ijambo ry'Imana ubugingo Kristo yabatuye isi buboneka he mu ijambo ry'Imana mu ijambo ry'Imana iyo ubwiye umuntu ngo jya gushaka Imana ubwiye ngo jya gushaka mu byanditswe byera ibihuje n'agakiza k'ubugingo bwawe noneho burya ibyo ni kugera ko biratangaje Yesu yavuga muri 17 ngo ubu ni bwo bugingo bwawe ko bakumenya ko ari Imana yonyine yego na Paul agatavuga ngo mushakashake ko mwamenya iby'umwami urumva bose ni ukumenya ni ukumenya ukuvuga ngo Yesu yabwira abantu ngo bagomba gushaka Imana ko bamenya Imana muri 17 Bibiliya itabwira ngo ni mushakashake mu byanditswe haba nubwo umwigisha avuga ibyo bintu we mu mutima z'icyavuze ariko kubera ko ibyo bintu biba byaragiye byumvikana nabi binakorwa n'abantu mu buryo butari bwo imuntu abwira ngo nibajye gushaka Imana benshi bahita bajya gushaka icyumba bapfukamamo ariko muri icyo cyumba nta Mana bari bubonemo Imana ibonerwa mu ijambo ryayo uvuze ikintu cyiza abantu badukurikiye ndabizi ko benshi mwagiye mutubaza ibibazo mu buryo butandukanye uvuze ikintu umwigisha ashobora gukoresha ijambo ati mushaka Imana uwabyumvise akabyumva nabi bitewe wena na experience y'ibyo yanyuzemo umuntu akababwira dufate tugira n'indirimbo nkiva ngo kurabuka umusaraba wawe nibyo byakiye nibyo byambeshaho iyo ndirimbo ni ukuri iyo mvugo ni ukuri kuko umusaraba si igiti umusaraba wari ihonde Kristo kandi Kristo wicishije bugufi akemera gupfa kugira ngo dukire ibyaha ubwo Kristo tumubonera he mu byanditswe byera ubwo rero umuntu urabutswe mu byanditswe byera agakiza k'ubugingo abarabutswe umusaraba wa Kristo reka nanabikubwire ureba ikintu kandi ibyo bintu agomba kurabuka umusaraba binyuze mu byanditswe byera binyuze mu kubyizera yego kuko mu Heroya 11 yigeze kutubwira iryo jambo kwizera niko kutumenyesha ibyo tutareba ko ari iby'ukuri ko ari iby'ukuri Yesu apfira ikaruvari ntitwari duhari yego ariko kwizera ijambo ry'Imana ryabitubwiye bitugeze ikaruvari nk'abari bahari binyuze mu kwizera biratuma nongera kwibutsa abantu ikintu twize gisobanura abantu ubundi gukiranuka ni iki yego reka mba abantu urugero mu ncamake kugira ngo abantu bongere babyibuke ubundi Satani mu ijuru yavuze ko gukiranuka bidashoboka ageze mu isi akoresheje Adamu icyaha avuga ko gukiranuka bitagize gute bidashoboka nyamara umwana w'Imana avuga ko gukiranuka bigize gute bishoboka yambara umubiri kugira ngo agaragaze ko gukiranuka bigize gute bishoboka ubwo rero umuntu wese ugiye ku ruhande rwa Kristo abaje guhamya ko gukiranuka bishoboka akabarwaho gukiranuka kwa Yesu k'umuntu utarigeze akora icyaha si uko uwo muntu ubwe akiranuka ahubwo abazweho gukiranuka k'umuntu utaragize gute tarakoze icyaha ubwo rero igihe cyose umuntu ari ku ruhande rwa Kristo abahamije kandi kuba ku ruhande rwa Kristo ni kuba ku ruhande rw'ijambo rye abahamije ko iby'Imana ivuga ikiranuka ubwo nibwo burya Imana ishaka yuko tuyisobanukirwa jya ku ruhande rw'ijambo ryayo uzabarwaho gukiranuka kuwandikishije iki ijambo hari indi ngingo wigeze utanga uruhare rw'ukuntu Imana yakugiriye ubuntu ukizera ijambo ry'Imana utanga n'uruhare rw'ukuntu igihe wabwiraga abantu ko wizeye imbabazi z'Imana binyuze mu ijambo ry'Imana abantu bamwe babisetse bakaguha urw'amenyo yego ngiye gutanga ubundi buhamya bw'indi verisiyo bw'ibyo nanyuzemo ku ruhande rumwe hari amagambo yigeze kutubwira uraza no kuduha igihamya kirahari kiranditse yego igihe twamenyaga ubutumwa bwiza mu matsinda twigiragamo ubutumwa bwiza bwo kwihana no kubabarirwa ariko muri niyo nzi karakoze duha ubuhamya kuko nabizi ko abantu bakunda n'ubuhamya yego bw'inzira twanyuzemo kugira ngo tube tuvuga ibi bintu yego kuko dushobora kuba twaranyuze inzira zitandukanye ariko twahuriye mu butumwa bwiza ariko twanabisomye Imana ifite inzira igihumbi ifite inzira igihumbi yego none ubyagenze bite ndabyibuka kugira ngo abantu wenda banabyumve
hari mu myaka za 2002 mu mpera zayo nibwo kandi hari ikintu watubwiye icyo kintu Imana igikora abantu bose ntigikorwa n'umubwiriza Imana yakanguye imitima yacu twumva twifuje kubabarirwa ibyaha niko byangendekeye twabwirwaga n'iki n'umwigisha wagendaga ikintu uko gisobanurwa mu yandi magambo ntabwo abigisha bafataga amagambo kuko bibiri risobanura ubwayo ntabwo bafataga ijambo ngo ryisobanura ubwari ibyo bintu genere yabayemo icyo gihe ntawe ndi kubeshyera n'igihe bibayemo niko byagendaga umwigisha yasomaga bibiliya ubwo akaba ari uvuga ibyo asomye uko bisobanurwa bivuze ngo yatangaga experience mu buzima bwe iri personnel uko byamugendekeye akifuza ko umuntu wese byamugendekera byamugendekera gutyo kandi pe uhamya naguha aba bantu ntago bari abapagani muri uko kugira uwo mucyo wa mugani ko twabisunye muri mu migani cy'akari 18 kwinzira mu cyarutse ari nk'umuseke utambitse ugakomeza gukura uzari iyo bavuga umuseke uba ari umucyo ariko waba utari bwacyo yego aho utari bwacyo rero muri icyo gihe navuga ngo twa dufite uwo mucyo ugereranywa n'umuseke ntago abantu bari abapagani nubwo wumva turi kubivuga gutyo ntugire ngo abo bantu ni abapagani twifuzaga Imana twashaka Imana kandi twari abantu b'Imana niyo icyo gihe warebaga abantu b'icyo gihe nabo badukurikiye barabyibuka nibo bantu babaga ari abakristo yego noneho reka navuga ukagira ibyago byo kujya ni nk'uko dufata urugero wajya guciraho iteka abagorozi ngo ntibaruhute isabato bagendeye mu mucyo bari bafite yego n'uyu munsi abantu babyumve abantu babaye muri ayo matsinda y'icyo gihe na mbere yaho na nyuma yaho bakiga ubutumwa muri ubu buryo ntabwo turi kubashinja ko muri abapagani cyane ntabwo turi kuvuga yuko Imana itababariye ngira ngo aza kuduha icyo gihe mu kanya ahubwo uwo mucyo twari dufite niwo twagendeyemo waruvuze ngo ubwo buhamya mbubahe n'ikimenye njyewe ndababwiza ukuri ukuntu byagenze ikosa ryabayeho nuko uko umwigisha yumvaga byamugendekeye yabihinduraga itegeko nk'iritanzwe n'Imana ko nawe ariko bigomba kukugendekera bigatuma abantu benshi hari abantu nzi neza babizi badukurikiye wagwaga n'umutego wo kubeshya hari ibintu bibiri byabagaho eyiza warabeshyaga kuko iyo nzira bahoraga bitugira ni formule genda ujye kwiherera usenge cyane Imana iraza kukwereka ibyaha byawe mwiyerekwa ugira agahinda uyisabe yuko iri buze kuza kukwereka isezerano cyangwa iri buze kukwereka igihamya mbere y'igihamya wagombaga kubona Kristo ku musaraba cyangwa ukabona intama uyica cyangwa umutera icumu noneho nyuma ukarira nyine ugize agahinda noneho ukaza kukumva ijwi cyangwa ugahabwa isomo cyangwa indirimbo ko wababariwe iyo formule ayo magambo twahoraga tuyasubirirwamo wigeze kutwishimisha mu ishuri ry'abahanuzi imiterere y'umuntu urabizi icyo umuntu amenyereje intekerezo uranaryama ukabirota yego uretse urwango uraryama ukabirota ushobora kugira illusions sinzi iryo jambo ibintu bimeze nk'iyerekuri no kumanywa uri kureba kubera ko unabimenyereje ibitekerezo cyangwa se ukaba wanabeshya ko ibintu byakubayeho ibyo bintu byose mvuze kubera igihe ubumaze abo mwari kumwe wenda barabibonye niba koko barabibonye we ntabyo wabonye rero bitewe n'uko uwo mwigisha byabaga byabaye uko nguko ko dufata urugero Pawulo mu kwihana kwe Yesu yaramubonekeye ku manywa y'ihangu yego ariko Pawulo ari kubwiriza nta muntu yigeze abwira ngo Yesu agomba kuzakubonekera ubwo ni kubabwira ubuhamya bw'ibintu twanyuze ibyendi twasomye hari inzira igihumbi rero icyo gihe abigisha baguye muri uwo mutego batakoranye ubugome kuko bifuzaga ko abantu bababarirwa yego noneho bigatuma umuntu icyo gitutu cyajya ku mutima nama kuko byabaga birimo n'amahane ndabikubwiza ukuri w'amatsinda y'icyo gihe hari n'abantu bigisha bamwe bashyiragaho n'inkoni babaga birimo n'amahane icyo gitutu kiri ku mutima nama kikaba cyatuma nawe ushaka ukuntu ubigenza cyangwa se igitutu kiri ku mutima nama kigatuma ubirota mu buryo byagendaga ntawe ngiye kwinjira mu buryo byagendekeraga buri muntu wese ku giti uko byihariye ukagira ubwo buhamya buciye muri izo nzira n'ibyo bintu nababwiye by'uko babariwe ngiye kubabwira ubuhamya bwanjye ku giti cyanjye mbabwije ukuri ibyo bintu nta kunesha icyaha kubibamo yego uhora ku gitutu kuko ndabyibuka mbabwira ngo nta kunesha icyaha kubibamo nta nubwo imibereho ya indi Paulo yavuze mu Roma igice cya gatanu ngo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo kuko ndabyibuka iyo babona guseka iyo babonaga wishimye unezerewe bahitaga bavuga bati kanaka ashobora kuba yaratubeshye ko yababariwe ati kuko nta muntu waba ahanganye n'icyaha ngo yirirwe aseka kuriya cyangwa ahore yishimye n'abantu kuriya baganira bagaje kumvira ko ugomba guhora ushinze iryinyo kurindi udaseka utamwenyura
kandi wibuka imbuto z'umwuka abagalati cya gatanu n'amahoro n'ibyishimo. Kimwe mu bigaragaza ko umuntu afite umwuka w'Imana agomba guhora yishimye cyane afite amahoro. Njyewe rero ibyo bintu naje kubimaramo imyaka itanu ndavuga nti abantu nabwiwe ko nababariwe barabyemeye koko. Iyo nzi imyaka itanu ko ari myinshi. Imyaka itanu ni myinshi nizeye Imana. Ndavuga nti abantu nabwiwe ko nababariwe barabyemeye ariko njyewe ubwanjye naragiye ahantu nakundaga kwigira ijambo ry'Imana ndabyibuka. Icyo gihe twari abanyeshuri mu bigo bya segonderi. Njyaha nigiraga ibyanditswe byera njyenyine nta wundi muntu turi kumwe. Icyo gihe n'abandi bantu bagiye kurya sinajyayo. Ndasuzuma urugendo rwanjye ndi imbere y'Imana. Mbwira Imana tuganira kuko iyo turi gusenga tuba tuganira n'Imana. Mbwira Imana tuganira ndayibwira nti abantu bose narababwiye ibintu barabyemera. Ariko njye hagati yanjye nawe turi kumwe. Ibyaha nakoraga icyo gihe uretse ishusho nafashe n'uyu munsi ndacyabikora. Kubuzwa amahoro mu mutima ibyaha byambuzaga n'uyu munsi biracyanjujubya mu mutima wanjye. Ibyiringiro ntari mfite n'uyu munsi ntabyo mfite. Ariko ishusho yuko nababariwe yo kwera nari nyifite kuko n'ikimenyimenyi nari umwigisha narigishaga icyo gihe ku rwego twigishagaho. N'abantu bakaza bakanshima bati rwose wakoze. Mbwira Imana nyibwiza ukuri. Nebwa ibi bintu ntabyo nzi ukuntu bigenda kugira ngo ibyo bibiri yivuga kuko bibiri yivuga ibintu uba wumva bibiri idashidikanya itadidimanga. Pawulo avuga ngo ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana. Pawulo agavuga ko uwo muntu abaho mu kintu cy'ubwoba no gukuka umutima. Ibyo binafasha umwanzuro mbivamo. Mbwira Imana yibwira ntuzongere kunuha abantu wowe ubwawe uzanyishakira uvugane nanjye umbabarire. Kandi ibyo bintu mubwiye sinshura senze Imana. Imana yaranshatse nk'uko ishaka umunyabyaha. Imana irambona. Uzi ijambo nizerize Imana. Yohani izi somo nigeri abantu bajya bakunda kumva ndivuga cyane bakagira ngo nuko ndivuga nk'andi masomo. Yohani 5:24 iryo ryo somo nizeye haranditswe ngo nukuri nuko ndabwe Yesu abivuze nukuri nuko ndabwe yuko uwumva ijambo ryanjye akizera uwantu abafite ubugingo buhoraho kandi ntazacirwaho iteka ahubwo bavuye mu rupfu ageze mu bugingo. Nizima guhera uwo munsi nakunze bibiliya kugeza ku rwego buriya bitabo bitari bibiliya ntangiye kubisoma vuba. Buriya niyo nzi buri ubuhamya ni ikintu cyiza. Yego. Ni nayo mpamvu rimwe na rimwe abantu banifuza kumenya n'imibereho yacu. Yego. Atari uko tugira ngo abantu badufatireho urugero kuko buri muntu wese afite uko yahamagawe. Nta tsinda na rimwe nigeze mbamo. Yego. Ngo mvuge ngo nabyigiye mu itsinda runaka. Yego. Kwihana kwanjye kwakomotse ku Mana ubwayo. Niyumvisemo uburemere bwo kumva ko imibereho ndimo idakwiriye. Urayigaya urukundo rw'Imana ndebe ibintu byose n'imibereho yose Imana uburyo Imana yangiriye neza kuva nkiri umwana. Nta yereko aribaye ndebe ineza yose Imana yangiriye. Ndebe abantu bose twabanye mu bwana bwanjye generasiyo yabo mu muryango wanjye nta n'umwe uriho bose barapfuye. Ndebe uburyo Imana yandinze mu rugendo rwanjye rwose ntayizi kugeza uwo mwanya nari mpagazemo ndangije numva muri njyewe icyifuzo cyo kuva mu bibi ndimo nkajya mu byiza ntazi ibyo ari byo. Kuko imibereho nari ndimo ntabwo ari imibereho inejeje. Uri umaze kuyigaya. Narayigaye ariko ubwo si njye wayigaye hari uwampesheje kuyigaya. Mu mutima hari umurimo wakorerwaga ntacyo nabonye n'amaso. Ariko nza kugira ikindi kintu cyabaye kugira ngo nkundi byanditswe byera. Icyo gihe nta bibiliya nari mfite nabaga nashakishaga gusa bibiliya yo kuri interinete nkabona bibiliya yaba Yehova niyo nasomaga nkayisomamo gakeya. Noneho muri icyo gihe nza kubona bibiliya yera kuko nari naramenye bibiliya yera kuko nari naramenye Imana mbere ariko nkaza kumera nk'ubivuyemo ariko nari narayisobanukirwa. Icyo gihe rero ntangiye kugira ubushake bwo gukunda Imana nza kumenya ibya bibiliya yera ko iri kuri interineti. Bibiliya yera ntangira kuyisoma biza guhurirana n'ikibazo cy'ubukene nagize mu kazi kubera ko nari mfite ideni rya banki ntabona amafaranga yo kurya saa sita. Namaze igihe kirenga umwaka buri saa sita abandi bajya kurya njye nkaguma mu biro ndi kwisomera ibyanditswe byera. Imana ishimwe. Muri ibyo byanditswe namaze umwaka nsoma ushobora no kurenga ntekereza ko ari nk'umwaka n'igice. Umwaka wose nsoma ibyanditswe byera
nasomaga amasezerano y'Imana, Imana yasezeranye nkumva n'ibyanyu kandi nkabyizera gutyo. Imana ishimwe. Niringiye ijambo ry'Imana kuva icyo gihe kugera uyu munsi. Iby'Imana yavuze mbifata ko ari igihe bibwiye. Yego. Niba ari isezerano, nkabifata ko ari isezerano Imana impaye. Yego. Niba ari ukugaya, nkabona ko Imana ingaye bishingiye ku mibereho mfite. Yego. Ngasaba Imana imbabazi, nkiringira imbabazi z'Imana. Ibyo ngibyo nibyo niringiye, ni nabyo nabwira umuntu, ariko nawe wabwira umuntu ibindi bikurikije wenda uko byakugendekeye. Ariko uko byakugendekeye nibyo tugomba kwigisha. Ntagayo tugomba kwigisha, ariko mu buhamya utanze nk'uko mu Kristo nabyiringiye mu buhamya bwabo, mu Kristo afite uko yatangira urugendo, byiringiye afite ibyamureheje. Wabyiringiye nk'uko yabwiye ubuhamya mu Kristo ukuntu cyamukanguye amuha urugero, ngo nabonaga bagiye gushyingura umuntu wapfuye, ibyo byaramukangaga, akumva agomba nawe kugira amahoro abona. Uzi ko burana n'umubyigisho najyaga ndeba, nakundaga kureba ibyigisho wakoraga wowe na Ale, nkabyitegereza nkareba ibyigisho bya Nzaramba n'abandi. Ariko nubwo narebaga ibyigisho, umuntu yavugaga isomo haryisomera, namara kuryisomera rimwe na rimwe amasomo nkagenda nyamemoriza ndi mu nzira cyangwa nta nkiringira iryo jambo ko ryanditse, ku buryo nifuje no kugira ngo nkore umurimo w'ivuga butumwa, napfukamye imbere y'Imana ndi mu kazi, nta wundi muntu hari abandi batashye, mbwira Imana, Imana ibi bintu mbona mu ijambo ry'Imana, uzampa uburyo bwo kubisobanura abantu nk'uko wabisobanuriye. Amen. Nta kintu numva cyandemereye muri ibyo, ahubwo numvise byoroshye. Yego. Kuva ubwo mbona ko inama y'agakiza yoroshye. Ibyo bintu uvuze kugira ngo abantu batumva ko ari ubuhamya bwacu. Reka tubisome mu byanditswe byera. Kandi amagambo ugeze kuyo duha mu ivuga butumwa. Reka turi amagambo mu gitabo cy'ivuga butumwa, paje ya 222. Ivuga butumwa paje ya 222. Reka dusome amagambo avuga ngo ibyerekeye guhinduka nyakuri. Yego. Kukuyobora abantu kuguhinduka. Yego. Tugomba kuyobora abantu kuguhinduka. Guhinduka. Neretswe ko abantu benshi bafite ibitekerezo bijijwe kubyerekeye guhinduka. Kenshi bagiye bumva amagambo avugirwa ku ruhimbi ngo mukwire kubyarwa ubwa kabiri, cyangwa se ngo mukwire kugira umutima mushya. Iyo mvugo nshobera amahanga yagiye babera amayobera, ntibashobora gusobanukirwa n'inama y'agakiza. Twabisomye nabyo. Urumva iri jambo rikomeye, mukwiriye kubyarwa ubwa kabiri, none ngo bihindutse iki? Imvugo nshobera amahanga. Ibyo bintu wabivuze uvuga za mvuga bigisha bajya bakora. Yego. Ubwo umuntu ukwiye kubyarwa ubwa kabiri, iki gitabo kiravuze ngo ni imvugo y'iki? Y'inshobera amahanga. Abantu benshi bamaze gusitara bagwa mu irimbukiro bitewe n'inyigisho z'ibinyoma zivuga ku mpinduka zibaho iyo umuntu yihannye zigishijwe n'ababwiriza butumwa bamwe. Bamwe muri bo bamaze imyaka myinshi bababaye, bategereje kubona ikimenyetso gifatika kibereka ko bemewe n'Imana. Bityo bya bintu biranditse. Bitandukanije n'abisi ku rwego rukomeye. Bityo babone ibibanezeza mu kwifatanya n'ubwoko bw'Imana. Nyamara ntibahangara kwamamaza Kristo bitewe n'uko batinya ko baramutse bavuze ko ari abana b'Imana, babemeje ibyo badafitiye igihamya. Baracyategereje za mpinduka zihariye bijejwe zijyana no guhinduka. Ariko tutararenga. Kwihana no guhinduka ni bimwe. Kwihana no guhinduka ni bimwe. Yego. Ariko umuntu wihana imico y'ibihindutse uwo munsi ntagira ari hindutse uwo munsi. Ntagira ari hindutse. Nuko umwana uvutse atarabaye umugabo. Atarabaye umugabo. None rero abantu bifuje kugira imico y'abantu bamaze igihe babana n'Imana kandi bihanye iryari. Nibwo bakivuka uwo munsi. Ariko bakivuka uwo munsi. Yego. Barakomeje hepfo. Nyuma y'igihe runaka. Urumva ko ari nyuma y'igihe. Yego. Babantu bakomeje kubana n'Imana none nyuma y'igihe. Bamwe muri bo babone ikimenyetso kibereka ko bemewe n'Imana. Noneho babona kujya kwihuza n'ubwoko bwayo. Ngo babonye iki? Ikimenyetso. Ariko iri jambo naryo reka turisobanurira abantu. Ni ikihe kimenyetso kigaragaza ko umuntu yihana? Ni uguhinduka kw'imico. Ubwo rero babonye bahindutse iki? Imico. Babonye ibyo bakundaga bya kera atari byo bagikunda. Kuko amagambo yanditse mu ntambara ikomeye paje 335. Ni ukugira ngo hatagira umuntu usoma aya magambo akavuga ati noneho nawe ndindiye kuzagira ikimenyetso mbona. Hari impamvu ariko baranabigaya hepfo ngo nukomeze. Kuko iki kintu impamvu ari ingenzi nuko abantu Yesu bavuga biringiye kubonesha amaso. Ni Yesu w'umugwaneza, ni Yesu mwishoro, nukubwiye yuko Yesu kumusaraba amubonye amubona afite ishusho ya kimuntu. Nyamara ibyanditswe bivuze kuri Yesu ukuntu yari ameze, ngo yari afite n'ishusho utashobora kugira gute kwifuza, ku buryo uburyo yari yabaye ari kumusaraba ngo ntiyari agisa n'umwana w'iki, n'umwana w'umuntu. Abantu babona Yesu muri filime. Yesu wo muri filime. Mwiza cyane. Ubwanwa bwe bwonze neza. Kandi buriya bibi navuga yuko n'imisatsi igwa mu mugongo. Nta nubwo yari afite uburanga.
no mu bigishwa ba Yesu ntabwo Yesu yabarushaga ubwiza bw'inyuma. Hepfo barakomeza ngo ariko neretswe ko baba baramaze kwakirwa mu muryango w'Imana mbere y'icyo gihe, mbere yuko bagira ikintu bagira gute babona, mbere yuko bahinduka iki imico mico. Imana yabemeye igihe bagaragazaga ko barambiwe icyaha, igihe bahitagamo kureka kwifuza kuneze ibinezeza by'isi bakemeza gushaka Imana bamaramaje. Ariko kubera kudasobanukirwa no ku inama y'agakiza yoroheje, bya jambo bararigaruye iki kicyo turi ku inama y'agakiza igize gute yoroheje, bivukije amahirwe menshi n'imigisha myinshi bagombye kuba barasabye iyo baza kuba barizeye gusa ku Imana yabemeye igihe bayihindukiraga bwa mbere. Ni ukubaho no kugira ngo umunyabyaha yemere ko Imana yamubabariye bisaba ko yizera gusa. Kwizera gusa. Kuko atsindishirizwa n'iki? N'ubuntu bwa Kristo. Kubwizera. Kubwo kwizera. Kwizera niko kuduhamiriza ko twagize gute. Twababariwe. Kandi twizera iki? Ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rihamya ko uwihana wese azagira gute. Ayo magambo twarayasomye ubushize kuri page 618 mu gitabo cyakoramye n'abahanuzi igihe Dawidi yihanaga. Baravuze ngo mu masezerano Imana yasezeranye abanyabyaha bihana. Yabonye igihe cy'uko yababariwe ngo nuko yemewe. Ni watura ibyaha byawe. Niyo kwizera kwa kindi. Rero hari ikindi kintu gikomeye tugomba kumenya. Wenda muri iki gitabo turifuriza abantu kuzasoma amagambo guhera kuri page 222 kugera page 226. Yego. Ariko hagataho harimo n'abantu babarihanye by'ukuri. Koko inzira banyuzemo yo kwihana ikaba ari ukuri. Ariko bageramo hagati bakiyongeraho ibindi bintu. Reka dusome ayo magambo muri Bibiliya noneho tuze kureba n'icyo umwuka w'ubuhanuzi yavugaho. Niyo nzi dusomera ayo magambo aboneka mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya kabiri uhere ku murongo wa cumi, igice cya gatatu uhere ku murongo wa cumi ugere ku murongo wa cumi na gatanu. Reka tuhasome urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya gatatu ku murongo wa cumi handitswe ngo nk'uko ubuntu bw'Imana nahawe bungana, nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge undi yubakaho. Ariko umuntu wese yirinde uko yubakaho. Kuko nta rundi rufatiro umuntu abasha gushyiraho keretse urwashyizweho ari rwo Yesu Kristo. Ariko umuntu niyubaka kuri urwo rufatiro, izahabu cyangwa ifeza cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi cyangwa ibiti cyangwa ibyatsi cyangwa ibikenyeri, umurimo w'umuntu wese uzerekanwa. Urya munsi ntuzawerekana kuko uzahishuzwa umuriro, akaba ari wo kandi uzagerageza umurimo w'umuntu wese. So umurongo wa 14, umurimo w'umuntu wo yubatse kuri urwo rufatiro n'ugumaho azahabwa ingororano, ariko umurimo w'umuntu nushya azabura inyungu, nyamara ugazakizwa ariko nkukuwe mu muriro. Reka ubusobanuro tubushake mu gitabo ivuga butumwa page 168. Yego. Dusomera amagambo kuri page 168. Igitabo kivuga butumwa page 168 hari n'ababa bakoresha iby'igifaransa n'icyongereza bayareba mu cyiciro cya 7 cyitwa ubutumwa n'uburyo bubwirizwa. Yego. Tugiye gusoma ayo magambo afite agatitire umutwe w'amagambo uvuga ngo kubaturwa ku bitekerezo bya kimuntu. Yego. Umurimo w'Imana ni umurimo ukomeye. Hakenewe abantu b'abanyabwenge bagomba kurinda ngo amahame ya Bibiliya atinjirwamo n'agace gato k'amabwiriza y'ab'isi. Ngo amahame ya Bibiliya atagenda gute? Agomba kurindwa atinjirwamo n'agace na gato k'amabwiriza y'ab'isi. Yego. Umukozi wese arageragezwa. Pawulo avuga iby'abazana ibiti, ibyatsi cyangwa ibikenyeri ku rufatiro. Ibi birerekana abantu bazana ibyo bita ukuri nyamara atari ukuri. Abantu bazana iki? Ibyo bita ukuri nyamara atari ukuri. Nyamara bari kubizana, bari kubibwira abantu bihanye baba bariwe. Bari kubishyira ku rufatiro rw'ukuri. Bari kubishyira ku rufatiro rw'ukuri. Nyamara ibyo bakiza atari iki? Atari ukuri. Atari ukuri. Ibi bintu impamvu wenda kugira ngo dusubire ku bwa buhamya twaweze tubwira abantu kugira ngo babyumve yuko atari iri jambo ari ukuri. Nk'uko nababwiye ibintu twiga mu matsinda icyo gihe, nta mucyo wundi twari dufite. Kuko dufite Bibiliya yonyine, nta bitabo bindi bisobanura ukuri kwa Bibiliya dufite. None twaje kugira umugisha ibyo bitabo biraza. Ntabwo dushobora guhangara kurwanya ukuri, ahubwo turi gushima Imana cyane. Umucyo dusohoyemo niho tugenderamo. Niho tugenderamo. Dufite umugisha yuko umucyo watangiye ari nk'umuseke utambika uri gukomeza gukura cyane.
kandi natwe turi kwigisha ibi ntabwo tubuze ko umucyo wose tuwufite ntabwo tuwufite wose twebwe twiringiye ko n'umucyo wundi uziyongeraho nawo tuzawushingiraho tugakomeza ariko urufatiro duhagazeho ni ruzima kandi ibyo turi kwigisha n'ibizima kuko nibyo Kristo yigisha nibyanditswe byera nibyanditswe byera reka dukomeze ibi birerekana abantu bazana ibyo bita ukuri nyamara atari ukuri ahubwo ari ibyo bibwira n'ibyo bihimbiye ibyo bibwira n'ibyo bihimbiye bene abo bantu nibakizwa bizasa naho barokowe umuriro bitewe n'uko batekerezaga ko bakora ibihuje n'ijambo ry'Imana icyakindi nakubwiye aba bantu ntabwo ari abapagani ntabwo ari abapagani nta nubwo ari indyarya aba bantu bakunda Imana uzi ikibi kuri bo nuko umucyo waza bakawurwanya imico cyaha cyaba gikozwe nicyo cyaha kandi nawe uduteze amatwi ubanze usobanukirwa ikintu kimwe inama y'agakiza iroroshye rwose pe niba warutekereza ko utabonye imbabazi kandi wihannye nk'uko ijambo ry'Imana rivuga warababariwe ahubwo watinze kwizera watinze kwizera byatumye udakura mu by'umwuka kubera yuko ntushobora gukura wanze kwizera ikibazo rero kiri ahanga turimo turagerekera ku musozo kugira ngo nacyo kidufashemo urabona tumaze kubisuramo inshuro nyinshi kwizera guheshwa no kumva kumva kukaza mu ijambo rya Kristo hari abantu babwira abantu yuko batagomba gushingira kwizera kwabo ku ijambo ry'Imana ngo wababaye abantu b'inyuguti ibyo bintu byabara bivuga ngo nabinyuguti nabinyuguti umuntu natishingikiriza ku ijambo ry'Imana kwizera kwe kuko hari ikintu tubonye kuko hari imigabane ibiri umwe wawe utubwiye ni wo bahanuzi b'ibinyoma badusomye muri Mateyo 24 yego hari abahanuzi b'ibinyoma abo nta rufatiro bubatseho yego tujye tubitandukanye hari n'abantu bubatse ku rufatiro rw'ukuri badafite umucyo bakora ibyo bibwira n'ibyo bihimbiye ariko ibyo bibwira n'ibyo bihimbiye bazi ko ariko kuri yego abo bazakizwa batubwiye ngo nk'umushimu ukuwe mu muriro cyane ngo bazabameze nk'umushimu ukuwe mu muriro niko ano kubera ko ibyo umuntu byose bigomba gutabwa hasi ibya Kristo akaba ari byo byererezwa yego niyo mpamvu rero nicyo nakubwiraga aba bantu bavana abantu ku ijambo ry'Imana ngo bari kurinda abantu ngo kutababa inyuguti kuko impamvu nifuza ko wabidusobanurira abafarisayo koko bari abinyuguti yego none ibitandukaniza kuba kwizera gushingiye ku byanditswe byera no kutabuwe inyuguti tere mu bitangwa mu cyo tugana ku musozo buriya inyuguti ntabwo ari mbi ariko inyuguti iyo tinjiye mu ntekerezo ngo ikoreremo ihinduka inyuguti gusa kandi gakomeza kugucira urubanza ibyo ngibyo kubera igihe gitoya dufite tuzabyiga mu cyigisho gikurikira igihe tuzareba isezerano rya kera n'isezerano rishya inyuguti ziri mu isezerano rya kera ariko irishya izi nyuguti zigomba kuva ahangaha muri Bibiliya no muri bitabo zikajya mu ntekerezo zikayobora gahunda zose ubwo rero tuzatuvuye kuba abinyuguti ahubwo duhindutse abumwuka kubera ko mwuka w'Imana azafatira ijambo akarishyira mu ntekerezo rikadukoresha Imana ishimwe cyane yonzi twasoreza aha reka dusoreze aha ngaha kandi nkuko twabibwiye abantu umwuka w'Imana mukomeze mukurikira ijambo ry'Imana muryige mucukumbure azakomeza kubigisha yego reka dusoreze aha ngaha dusaba umvugo nimwe nize Imana inosa adusoreze n'isengesho kadusenga Imana Tata wa twese Mana yacu kandi mubyeyi wacu sina ryawe rihimbazwe amen binyuze mu ijambo ryawe agakiza kawe karatanzwe kandi mu kuryizera niho tubasha guhinduka tugasa n'abana bawe nyakuri inama y'agakiza iroroshye kandi wadusezeraniye ubugingo uherekera kose uduhe kwizera iryo jambo kandi rikorere mu ntekerezo no mu mico yacu rituma ibyo dukora byose bishimwa nawe mu izina rya Yesu amen, amen.